njyewe numva ko transit yagumaho ako transit bakajya bashyiramo umuntu w'umunyabyaha. Aba baturage batuye mu kagari ka Rusekera mu murenge wa Ruhundi mu karere ka Burera, ibitekerezo byabo abenshi bihuriza ko ibigo binyurwamo by'igihe gito bizwi nka transit center bikwiye kubaho, ariko kandi hagahinduka imikorere yabyo kuko uburyo abajyanwe batoranwa harimo ikibazo. Twebwe twumva transit zabaho ariko imikorere yazo bigaca mu buyobozi bw'ibanze, bakavuga bati uyu muntu yarananiranye rwose akwiye kujya transit. Aba baturage babishingira ko hari ubwo ujyanwa muri transit center urengana, nyuma ubuyobozi bukakugira umwere ariko wabanje guhohoterwa ugakubitwa. Bamfunze ubugira gatatu bwa mbere, bamfunze icyumweru basanga nanuza na cyaha mfite, barandekura n'ubwa kabiri uko nguko. Ibi bishimangirwa n'urubyiruko rwahaye ubuhamya TV na Radio One ko baherutse kujya gufungirwa muri transit center ya Nemba mu karere ka Burira, ariko ngo ubwo bariyo bakorerwaga ibikorwa bibabaza umubiri birimo gukubitwa bambaye amapingu. Ihohoterwa tugorerwa turiyo ni ukudukubita kwambaye n'amapingu. Mwajya kuri toyi bakaba ati akakureba yabona kwanza ati hanika amaguru ugakubitwa kwambaye amapingu. Wamara kugerayo ejo hazaza ugasanga ngo bakugejeje aho muri iyo transit barakubita bakica, ugasanga ugarutse n'ubundi ufite umutima mubi wo kuvuga ati runaka n'ubundi niwe wamfungishije, aho twahurira hariho hose tuzagwana. Ku bitekerezo by'uru rubyiruko ngo ntibabona akamaro ka transit center mu gihe hagishyirwa imbere gukubitwa aho kwigishwa. Ibi ngo bituma iyo basohotse basohokana imigambi yo kwihimura kuba bagize uruhare mu kubafungisha. Ku byifuzo byabo bifuza ko imikorere ya transit center cyane cyane iya Nemba mu karere ka Burira yahinduka igakosorwa. Twebwe dusaba yuko transit ubundi transit ntago igorora ahubwo irica, kuko uvayo warababaye ku buryo we hari igihe ugeze hanze bakavuga ngo bakaguteranya n'umuntu bakavuga ngo umuntu yarakugambaniye ibiki n'ibiki, ukavayo warafunze umutwe umutima warameze ubwoye. Icyakora ibi bitekerezo babihuriyeho n'abandi baturage bifuza ko abajya bajyanwa mu bigo by'inzererezi nk'uko bikunze kwitwa ariko bizwi nka transit center bajya bajyana abananiranye, ariko hakabaho ubushishozi mu kubatoranya. Ariko ujye kubona nk'uko bagenzi banjye bari kwivuga, kubona ba polisi baraje bambaye sivili ukabona bafashe umuntu bahise bamutwara, ntabwo aburanye ntabwo agize ubuhe wapi. Icyo rero ukumva ari ikibazo amaze iminsi akubitwa agataha ariko ugasanga ari akarengane. Meya Mukamana Solini uyobora akarere ka Burira asaba urubyiruko rwa mu murenge wa Ruhundi kimwe n'ahandi mu karere ka Burira ayoboye kureka kwishora mu byaha n'indi myitwarire ibangamiye rubanda ari byo bituma bajyanwa kugororwa. Icyakora Solini uyobora akarere ka Burira ntiyemera ko bahohoterwa. Ntabwo ari byo, baragenda bakagororwa nyine bigororwa abamaze kugororwa, kuko bigaragara yuko bamaze kwikosora amakosa cyangwa se ibyo baba barabonyeho barataha nta kibazo gihari rwose. Kugeza ubu mu Rwanda nibura imirenge myinshi ifite aho igororera ababa bagaragaweho imyitwarire ibangamiye abandi muri sosiyete ahazwi nka transit center, ikigo kinyurwamo by'igihe gito. Gusa benshi bakunze kuhanenga ko hagezwe aho kumvishiriza abaturage bafitanye ikibazo n'abandi. Cyakora ku rundi ruhande ngo hari undi mubare munini w'urubyiruko ruhagororerwa bigatanga umusaruro bakagaruka muri sosiyete barahindutse. Peter Clever Nizeyimana, TV One.